Ubane nayo. Umurongo wa munani handitse ngo: "Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, ngo niba uzahirwa mu nzira zawe zose, Amen. ukabashishwa byose." Amen. Ntabwo tugomba gusoma Bibiliya ku wa mbere no ku cyumweru gusa, tugomba kuba mu ijambo ry'Imana, kuko umwanya mutoya dutaye tutari gutekereza ku ijambo ry'Imana, aho Satani ahita yinjira, aho Satani ahita adugusha mu ntege nkeya. Twakagombye no gusoma ijambo ry'Imana ahubwo igihe hamwe tubona twatewe, hamwe twabona turi mu mbaraga nke, kuko ngo iri jambo, amategeko y'Imana n'ubuzima, iri jambo rirakomeza. Ubushize batwigije ngo iri jambo riratweza, niryo ritweza, ngo niryo ridukomeza. Natwe rero tugomba guhoza aya magambo mu mitima yacu ngo ku manywa na nijoro, Amen. ngo niko nibyo byadushoboza, niho byatuma tuzahirwa mu byo tuzakora byose. Ubushize nanone baherutse kutwigisha ngo nubaha amategeko y'Imana, hari bamwe batari bahari, nta kintu, umugisha wose urawufite. Amen. Umugisha wose uzakuza ngo, ariko nanone nutayubaha, imivumo yo irenze imigisha, irenze ubwinshi umugisha. Noneho umurongo wa cyenda uravuga ngo: "Mbese si jye ubigutegetse?" Mbese si Imana itubwiye ngo dukomere? Mbese si Imana itubwira ngo tugire ubwenge? Iyo Mana ivuga ngo tugire ubwenge, ngo tugire ubwenge izaduta, iranavuga ngo: "Nimusabe ubwenge, ndabubaha." Haleluya. Iranavuga ngo: "Nimusabe gukomera, ndabakomeza." Amen. Iyo Mana ivuga ngo: "Ninjye mbigutegetse", iyo Mana irashoboye ngo ni ugukomera ushikamye. Nimba ibisubiyemo bwa gatatu, onaye tere abashikama. Nimba bisubiyemo gatatu, nta choix dufite, tugomba gukomera tugashikama, ngo ntutinye, ngo kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Bibe bityo. Iri jambo rirakomeye, iri jambo ni iryo kudukomeza, ariko Imana ibisubiyemo gatatu ni uko ibizi ko hari aho uzagera bigakunanira, ariko ibisubiyemo gatatu ni uko izi ko nanone ibikwibutsa ko igihe ufite intege nke ufite ugufasha, ari Umwuka Wera. Ni ukuvuga ngo kandi nusoma ijambo ry'Imana uzasanga rikubwira ngo: "Nari muto none ndashaje, sinigeze mbona aho umukiranutsi atabwa." Haleluya. We. Amen. Ubwo rero iri jambo ni ukuvuga ngo ni ubuzima bwacu, niryo tubamo, niryo tugezeramo, niryo ridutunze, niryo ridukomeje, niryo ubwaryo ridukomeza, niryo riduha no gushikama. Nta nubwo dukwiye guhangayika n'ikintu icyo ari cyo cyose. Amen. Imana ibaha umugisha. Iryo jambo Imana yashyize ku mutima uyu munsi.